zacyera murabona ko nafundikiye zikibyarira amazi yikundikiye zibyarira amazi aya ngani nayo azihisha naho ngiye kuzireka aya mazi yiyevapore avemo hasigara amavuta yazo nasigara niyo ndi butekeshe naba menshi ndayaminini naba nataba menshi ndayatekesha ukwari ku muntu hari umuntu udakunda amavuta yabona ari menshi akayaminina hagasigaramo makeya yo guhisha ibirungo no kugira ngo zifate irangi urabona ko yari amazi ngiye kuba mfunduyeho amazi yevapore hasigaramo amavuta yuko amazi yashizeho zitangiye kwibyarira amavuta yazo nta nubwo yabaye menshi ntabwo ngewe mbibwirirwa minina ariko iyo abaye menshi uraminina ubwo noneho ngiye kuzigaragura zibanze zifata irange muri aya mavuta yazo ubundi mbone gushyiramo ibirungo zimaze gufata karange ngiye noneho gushyiramo ibirungo nabyo gushyiramo pavuro na sereri n'ibitunguru byose ndabishyiramo rimwe tangiye kuryoha urabona ko rero nabanje gushyiramo inyanya nshyizeho n'agasosomate ziri kugenda zifata irange neza harimo na ka kibe magi zimaze gufata irange neza ngiye gupfundikiraho gato ya sosomate ishe neza ubundi zibe zihiye kwegera ameza gushya ubu ngubu igikurikiyeho ni ukujya kuryoherwa ku meza murakoze kubana natwe naho ubutaha mu bindi biganiro bigiye bitandukanye.